akantu rya madini atadushiriyeho niko kari kuzana ibibazo bikomeye ugasanga umuntu agiye kwitwa umupagani mu buryo bw'iteka ryose kandi mu by'ukuri ubukristo bwe budashingiye ku kuba yari yubatse cyangwa atubatse. Pastor Mutesa akagira uruhare mu gukoreshwa n'Imana ategura ubugingo bwa Diadone atabizi. Diadone yagendaga kurira indege ngo aze mu Rwanda. Ibyo murabizi mwagiye mubyumva cyane, Mutesa bivuga n'abandi babivuga. Muri uko kurira indege ro Diadone nk'umuntu wasenze Imana wari ukeneye isenga na magingo naya, ashobora kuba yarafashe amasengesho kugira ngo abashe kuzakora urugendo rurerure nka ruriya agere mu gihugu cy'u Rwanda amahoro. Ananayiragiza ubukwe bwiwe na Mutesa. Mutesa nawe yakoze yandi. Asaba Imana ko yabana n'umugabo we na fiance we ikamweza kandi kazamugeza mu Rwanda amahoro. Ayo masengesho rero Imana igiyezerezamo abantu, iyo nayo ishobora kuba indi mpamvu yatumye Rusagara Diadone yinjira mu buzima bwa Mutesi cyangwa se Pastor Mutesi yinjira mu buzima bwa Diadone Rusagara. Ndabivuga ubuze umugabo nageze mbona akantu gatoya ku TikTok buriya inkunda kwireba abamutundu twiza. Noneho umugabo afata umugore we atangira kumukubita, aramukubita abaramusoya mushyira hanze. Hari hirya hari umutipe yiyegamiriye igiti, wa mugabo amaze gusora umugore hanze aramusora aterera n'amabase n'imyenda hanze arakinga. Ariko atarakinga kwa kundi urugirwe nda kujyaho, abona wa muntu wari uri hari hanze w'umugabo abona isaza aya kanda ko wanga gukorera umugabo wawe niko kazatuma abandi bamutwara. Yego reka nsoze iki kiganiro mpanura. Akantu gato wanga gukorera umugabo wawe wagasuzuguye ugaciye amazi muri za mvugo z'iki gihe niko kazatuma bamujyana. Akantu gato wanga gukorera umugore wawe gatoya gusa gato small thing niko kazatuma umutima we abandi bawutwara. Ushaka gukurikira inyigisho zose zabayeho ni kuri Kunda Ubwenge TV ko byose abari kuri telefone n'abari nubwo wabahehe uragikurikirana muherereye hose bakunzi bakunda ubwenge TV. Tubashimire ko mukora subscribe, share, like, comment. Yego nimwumve mwikaze kuri Kunda Ubwenge TV muri iki kiganiro cyacu kigufiya tugiye gukora. Mwumve mwikaze kwihanganisha umuryango wa Rusagara Diadone. Mu by'ukuri tuje kumuvugaho gatoya, abantu batamuzi rero araba baramwibagiwe, ari n'abantu bamwumva uku nguku nkuko nawe waba umwumva, ariko ntabwo Rusagara Diadone ari umuntu woroshye cyangwa se wari woroshye kuko yamaze kwitaba Imana. Imana imutuza heza, imwakire mubayo. Twihanganishe umuryango we, umugore n'abana yarafite nubwo bari baratandukanye. Twihanganishe kandi fiance we Mutesi evangeliste cyangwa se Pastor Mutesi musanzwe mumuzi cyane ku mbuga nkoranyambaga no mustari, ariko kandi buriya yarafite fiance we witwaga Rusagara Diadone. Imbuga nkoranyambaga nyinshi zabivuze, natwe ejo twarabivuze n'umutumirwa wacu Juste twarabivuze, kandi Juste yari inshuti yiwe ndetse aranarira rwose. Bigaragara ko yaraherutse kuvugana na Rusagara bandikirana n'uyu Pastor Mutesi bari inshuti murabizi cyane. Rero nge nka Emmanuel ukuntu nzi uyu Diadone Rusagara, muzi tutaraganiriye, muzi tutararirimbanye, muzi tutaravuganye face to face, ahubwo muzi mu bikorwa byiza, muzi nk'uwabaye umustari mu buryo bukomeye muri korali Hoziana. Nk'uko musanzwe mubizi mwese n'amakuru muzi, yari umudirija navuga w'icyitegererezo wigirwaho cyane. Nge nari ndimo mukurikirana nk'uko nakunze kumukurikirana, none nkabona yari afite udukoryo, utwo twita udukoryo n'udushya twinshi cyane. Rusagara Imana nimuhe iruhuko ridashira. Mu ijuru habaye inama, ni indirimbo Diadone iri mu zo yagiye adirija Ana na Antona, kandi hakaba hakaba indi
yateraga ubwiza bwawe abatabuzi babumenye ngo nzavuga ubwiza bwawe abatabuzi cyangwa batakuzi bakumenye ni indirimbo nyinshi yagiye aririmba cyangwa sadirije ayobora ariko kandi akaziyobora n'ubuhanga bukomeye ni n'abantu batamuzi kuko ntabwo abantu benshi bakurikirana gospel ntabwo abantu benshi bakurikirana umuntu cyangwa korali runaka ariko nkatwe tuba mu gisata cya gospel Diadone Rusagara turamuzi cyane muri ubwo buryo mwivuga butumwa hari aho nge na negeze nkorera mu mugi wa Kamembe ubuhitwa Rusizi uyu munsi wa none ariko na mu byo nakoraga harimo n'amasaro yogosha nari mfite nagiraga abakiriya benshi cyane izo ndirimbo zari zigezweho ariko ngashyiramo televiziyo abantu bakaza bakurikiye cyane uyu mugabo Rusagara Diadone uburyo ki yashyiragamo amaringushyo cyane mu kudirija kwe yashyiragamo amaringushyo ku buryo nawe wabonaga umukunze pe wabonaga umukunze buri hari abantu bakorera Imana ariko babifitemo n'impano ku buryo kapisa abantu benshi baza mu nzu y'Imana bakurikiye wa muntu buriya ntabwo ariko mwe murabizi hari igihe Imana ihamagara umuntu umwe hakazaza abantu nk'igihumbi bamukurikiye Imana imuri kuri dashira yakoze udushya twinshi mu kudirija kwiwe adirija kuri Alehoziyana niwe muntu wakora utujeste tumeze nk'aho twihariye ntabwo abantu bose bashirukanya kimwe hari n'abagira amasoni n'ubute ubwoba ariko yarashirukanyije cyane yakoreye Imana rero icyo nshaka kuvugaho Pastor Mutesi ahombye inshuti n'ukuri nimbivuga gutya ba bantu bamenyereye ikirokore navuga niba gikabije niba ari kinshi ndimuntera amabuye ari ibintu biri kuvugwa bamwe batera Mutesi amabuye ngo nta burukristo bwe ngo ivi na ivi ngo umugabo arufite umugore no mumbabare ntimuze kuzana ubwibone bwa mu mwuka cyane ngo murenze urugero mwibuke neza ko umuntu wakoreye Imana umuntu wegeze aba mu nzu y'Imana agakora imirimo yayo ntabwo igipfusa nta nubwo isaza umuntu warasaza kanarangira akashiraho kandi ngo amara igihe gito ya cyane ariko imirimo umuntu yakoze ntimara igihe gito yo imara igihe kinini ntabwo ipfugusa Diadone Rusagara rero yakoreye Imana nkuko mwagiye mubimona n'amafoto ndimo ndashyiraho udukoryo twinshi yagiye akora adirisha kuri Alehoziyana ntekereza yuko Imana yamaze kubyandika kandi mu byo mu byamuherekeje iyo mirimo nayo irimo hari abantu nagiye numva nanone ngo Diadone bamwe bavuga ngo yiruhukire ngo Imana imwakire mwakire hehe yaratanye n'umugore no ni ukuri ibi bintu byo kwihambirira habagore no kubahambirirwaho akenshi biremerezwa cyane n'amadini n'abanyamadini cyangwa se itorero n'abanyamatorero ariko mu byukuri pe ukuri kuzima kutari ibinyoma urugo rushobora kunanirana njyewe uri kubabwira ibi ndacyagize umugisha wo kuba ngirwubatse ndacyagize umugisha wo kuba ngifite umugore wanjye twashakanye ndacyagize umugisha wo kuba tukiri kumwe ntimwumvaze ko ngigize umugisha n'umugisha n'ubuntu bw'Imana soko ndi umuhanga soko ari njye uzi gufata umugore neza nta nubwo ari nuko umugore wanjye ari we uzi kubaha neza cyane kuruta abandi bagore nubwo abikora ariko ntabwo arusha abandi bose byananiye ni ngo kubabwira ngo n'umugisha ngize ni amahirwe ngifite yo kuba nkiri kumwe n'umugore twashakanye bivuze yuko rero bishobora kunanirana bishobora kwanga he kugira bazatera amabuye menshi cyane Mutesi Pastor Mutesi gushaka bishobora kwanga pe wabigiramo uruhare wabitarubigiramo bishobora kunanirana ishoka yasenya urugo rwa Adamu na Eva rwa mbere Imana yazaga mu mafuya ni munsi ikaganira nabo amaso ku maso niba bonyine bagize amahirwe yo kuganira n'Imana amaso ku maso nta wundi muntu mwisi yababaho wegeza agira umugisha wo kuganira n'Imana amaso ku maso uretse Adamu na Eva urugo rwararenze rurasenyuka baganiriye n'Imana amaso ku maso mu mafuya ni Mose barya iby'Imana yabamereje wakakanya kwatuje kubabwira ngo umuryango wa Rusagara nukomere kandi Imana ibane nawo mu bihe nk'ibi bitoroshye ndetse na Mutesi wa fiance wiwe nawe nakomere kandi Imana ibane nawe mu buryo navuga burenze ukubwo ubwuko we wabana nawe ego rero nuko byagendekeye ngo nuko zagambaniwe ane yo mpamvu nje kubabwira ngo nyabone
nimutera amabuye mutesi ngo mumumarireho mutesi nta cyafite cyo kubana kuba yaragiye kubana na Rusagara Diadone njye niko mbyumva kuko nta mpamvu zo gutera Pastor Mutesi amabuye ngo tuyamumarireho kuko nta rubanza rumuriho mu kuba yari yarakundanye na Rusagara Diadone yagiye abisobanura ahantu hatandukanye mwajya mubikurikira kandi muri benshi nanjye ngenda ndebaho ku zindi cyane. Umuryango wa Rusagara Diadone ugizwe n'umugore n'abana nibihangane kandi bakomere, ntabwo byasibwe ko yari yarashakanye n'uwo mugore cyakora bikanga. Mu idini batubwira yuko umugabo agomba kugira umugore umwe ngo bagatandukanwa n'upfu cyangwa Kristo agarutse, ariko ntabwo badushyiriyeho ko akantu batadushyiriyeho mu madini, ntabwo badushyiriyeho ko mu gihe umugabo azaba yigize gufuka bizagenda gute, mu gihe umugore azaba yigize gufuka bizagenda gute. Icyo kintu nicyo bazadushyiriyeho, sinzi ukuntu bazakiboneza cyangwa ikiboneza mvugo, sinzi ukuntu bazabigenza bakagashyiraho. Bashyizeho ngo gusa ngo tuzatandukanwa n'urupfu, ariko mubaherutse gusezerana ije ubundi muziko kuri Kunda Ubwenge TV dukunda gushyiraho imihango y'abasezeranye n'abitabye Imana ndetse n'ibindi bitandukanye, amakorali n'ivugabutumwa n'ibiganiro nk'ibi byose. Mu byo mperutse gukora njyewe ubukwe bugera muri bubiri, bumwe na butashyi Remera ndanabufata mbushyira hano kuri YouTube yacu, ndetse ubundi mbuta hano ku Gasave mbushyira kuri YouTube yacu. Bararahiye basezerana baravuga ngo tuzatandukanwa n'urupfu pwe cyangwa Kristo agarutse, ntabwo babisizeho. Niba barazayutse katazaza ntabwo mbizi, ariko ntabwo babisizeho. Narabirebye neza ntabwo babisizeho. Abajya badukurikirana ako kantu ko kurahira niko nkunda kubanzaho, muzakarebe ntabwo bagize babishyiraho. Kandi mbere ngiyewe ndahira babisizeho nsezerana ngo tuzatandukanwa n'urupfu cyangwa Yesu Kristo agarutse, amen. Akantu rya madini atadushyiriyeho niko kari kuzana ibibazo bikomeye, ugasanga umuntu agiye kwitwa umupagani mu buryo bw'iteka ryose, kandi mu by'ukuri ubukristo bwe budashingiye ku kuba yari yubatse cyangwa atubatse. Gusenya urugo cyangwa se gusenyuka ku rugo birashoboka, gusenya urugo ntibyemewe ariko birashoboka. Birashoboka kuko uwavuye mu rugo, umugore wataye umugabo akagenda burya aba yasenya urugo, ariko birashoboka. Agahwa kari kundi karahandurika. Bishoba ari abantu bashobora kuzana mwumunyu n'urusenda bakabyica bagendeye ku mpamvu zabo bwite z'ubupagani bubicaye mu mitima. Nyamara ntabwo byoroshye byagaragaye ko umugore afite gahunda zo kwica umugabo, uwo mugabo ntabwo yaryama mu nzu. Kuko se we wayiryamamo wose uwo mugore mwagumana. Bavuga ko umugore wamaze kujya mu ngeso z'abagabo aba yamaze kugira imitekerereze itagishingiye ku kubaka urugo rwe nyirizina, kuko aba yamaze kurahura no kuronka ibindi bintu hanze bishobora kuba byamwangisha umugabo we ku mpamvu zitandukanye, tuzajyamo ikindi gihe bitari none nkaba detaye zabyo neza. Wavuga yuko Mutesi ntajura ajyamo kuko yari yarambagijwe na Diadone kandi yarafite undi mugore, wabivuga cyo niwe waba utari kujya mu ijuru, kuko nawe yaba yirengagije ko ijuru ari ry'Imana naye n'ijuru n'isi. Ijuru ntabwo ari iry'ababyeyi bacu, ijuru ni ry'Imana Data wa twese waremye ijuru n'isi. Uwavuga ko Rusagara atagiye mu ijuru cyangwa Diadone ngo nuko yatangiye n'umugore we ngo ntabwo Kristo ubwe ntabwo ndi kumwe nawe, sinemeranywa nawe. Imirimo Diadone yakoreye Imana n'uburyo kimwite satangamwe ubuhamya agaragaza yuko yaje mu buzima bwa Rusagara Diadone mu buryo bwo kubutegura nk'umugeni wa Kristo. Munkurikire neza, muze kujya kuri channel zitandukanye aho uwo bita Mutesi yatanze ibiganiro muraza kubyumvamo. Mutesi yarizarahogora ariko kandi anasobanura ko message n'ubutumwa bwamugezeho bugira ibyo bumubuza kuri Diadone. Nk'umuntu wari wakunze ntiyagombaga guhita ko abisobanukirwa cyangwa abyumva neza. Indi message ngimugeraho imubwira ko ari mu buryo bwo gutegura, abibwirwa mu buryo bw'ubwenge, muzi kubuhanuzi n'amayerekwa n'ibindi bintu byose Imana yagaragaje bikunda kuba mu buryo bw'imigani. Niyo mpamvu ategeze abisobanukirwa n'ubwo ari umupasiteri wasizwe wimikishijwe amavuta, ubwo ndavuga Mutesi, yagaragaza neza ko yacirwaga amarenga n'Imana nko kuba Rusagara Diadone yarinjiye mu buzima bwe, ariko ari mu buryo bwo kugira ngo abutegure. Njivuga ibi murabyibuka umupasiteri bita Munyakayanza wasengeraga hano ku Gasave
imana ni muri ko ridashira munyakayanza Antoine umugore wiwe yatanze ubutumwa ari mu ijambo ryiwe avuga ko yashakanye na munyakayanza Antoine Antoine yarapfushije undi mugore ariko imana ibwira umugore wa munyakayanza ngo munyakayanza yahesheje umugore we ubugingo none nawe ugomba guhesha munyakayanza ubugingo mu bumenye neza ngo nta mwaka uri mu gushakana umwe akagenda nta mwaka uri mu gushakana umwe agapfa cyangwa undi bikagenda gute ahubwo ku mpamvu n'intego y'Imana birashoboka kushora gushakana n'umuntu mu gitondo nimugoroba kitaba Imana Imana yarebye mu isi yababaho isanga nta wundi muntu uzaguhesha ubugingo uretse uwo nguwo kandi isanga igiye mumenyaniye kizangana n'igihe ugomba kuvira ku isi nta gitangaza kirimo kuba Mutesi yakundana na Rusagara Diadone Rusagara atandukanye n'undi mugore kuba kanabitagishobotse agakundana na Rusagara cyangwa se agakundana na Mutesi ari mu buryo bwiza bworoshye Imana yari yarebye igasanga uriya mugore waruri kumwe na Rusagara we bwite byigoye ko yamuhesha ubugingo bitewe n'impamvu runaka Rusagara atari bwihanganire bigatuma ashobora kuva mu mubiri adakijijwe birashoboka cyane ntabwo mwamenye impamvu niyo mpamvu agomba kuvugwa amagambo make tuyitondeye kamwe ku kandi yego Imana ikareba igasanga mu mubano no mu gukundana no mu gutegura ubukwe no muri rwa rukundo rw'inshi rwa shushu baby mimi ni mami ni mimi y'ibintu bibyo igasanga aho ngaho ari hishobora kuzategurira ubugingo bwa Rusagara Diadone bigizwe mu ruhare nk'umukozi w'Imana wahamagawe n'uyu nguyu Mutesi pasteri Pastor Mutesi akagira uruhare mu gukoreshwa n'Imana ategura ubugingo bwa Diadone atabizi. Diadone yiyendaga kurira indege ngo aze mu Rwanda. Ibyo murabizi mwagiye mubyumva cyane Mutesi abivuga n'abandi babivuga. Muri uko kurira indege ro Diadone nk'umuntu wasenze Imana warukina isenga na magingo naya ashobora kuba yarafasha amasengesho kugira ngo abashe kuzakora urugendo rurerure nka ruriya agere mu gihugu cy'u Rwanda amahoro ananayiragiza ubukwe bwiwe na Mutesi. Mutesi nawe yakoze ayandi asaba Imana ko yabana n'umugabo we na fiance we ikamweza kandi kazamugeza mu Rwanda amahoro. Ayo masengesho rero Imana igiyezerezamo abantu iyo nayo ishobora kuba indi mpamvu yatumye Rusagara Diadone yinjira mu buzima bwa Mutesi cyangwa se Pastor Mutesi yinjira mu buzima bwa Diadone Rusagara. Ndabivuga nka Emmanuel, ndabivuga nkanje Imana ifite uburyo bwinshi cyane igitegura mw'abantu bayo. Aha rero niho hantu amayobera y'Imana ngari matagatifu niko wa mugabo wambara ikanzu umweru yavuze ariko kandi Imana izishyira abantu bayo badafite ikizinga n'iminkanyari. Ngiye natangiye kugira iminkanyari dore hano do. Ariko ntabwo ari ngiye bavuga. Ni iminkanyari y'ibyaha n'ibizira. Impamvu rero Satani atazarusha Imana abantu hari umuntu wegeza nganiriza arambwira ngo manwe baruzi ko buri Imana kugira ngo icagahigo n'agapingane kugira ngo Satani atayirusha abantu izadufata twese ritujyanemo tutiriwe dusenga nk'uko musenga urakinga botike yangu giye gusenga urakinga nafite salon de coiffure urakinga salon de coiffure ngo giye gusenga nari ngira umusore arambwira ngo twebwe Imana izaduterura tujyane twese tutararushye nk'uko mwarushye kugira ngo Satani atayirusha abantu ntabwo Imana ntikorera kuri pressure ari umu president nemera cyane wegeze uvangutwe ntabwo dukorera kuri pressure pressure nimbi pressure ikorerwa igirwa n'abanyabwoba abantu bakorera kuri pressure n'abanyabwoba biyizeye mu intege nke ya zabo niyo mpamvu pressure ibabera ntabwo Imana ikorera kuri pressure ifite ubushobozi bwo kweza umuntu akiri mwinsi ikoresheje imbabazi zayo. Murakoze rero nubwo buryo nge ntekerezamo Imana yinjije Diadone Rusagara mu buzima bwa Pastor Mutesi kandi yinjije Pastor Mutesi mu buzima bwa Rusagara. Murakoze nabagezagaho ibyiyumviro byanjye kuri aba bantu bombi umwe wamaze kujya ahacacakerwa Imana imuhe uruko ridashira undi aracyari hano ababajwe n'urupfu rw'inshuti ye rw'umukunzi we twongere tubabwire ngo nimwihangane umuryango w'abasigaye wa Diadone mugore n'abana ndetse n'imiryango migari ni mwihangane mu buzu umuntu kandi by'umwihariko Pastor Mutesi ubuzu umugabo pe ndakubwiza ukuri
ubuze umugabo nageze mbona akantu gatoya ku TikTok buri ya inkunda kwireba abamutundu twiza noneho umugabo afata umugore we atangira kumukubita aramukubita aramukubita abara musoya mushyira hanze hari hirya hari umutipe yiyegamiriye igiti wa mugabo amaze gusora umugore hanze aramusoraterera n'amabase n'imyenda hanze arakinga ariko atarakinga kwa kundi urugirwe nda kujyaho abona wa wari uri hari hanze w'umugabo abona isaza ayambirana urukundo wa mugore birukanye eh abibonye cyakora umugabo agira ubwenge kare abibonye aravuga ati ariko ubu sinabanikuye umuntu w'umugabo sinabanikuye umuntu w'umumaro kubera ubuswa bwanjye no kutihangana arongera aragenda mukura mu maboko ya wa mugabo ari umubobe yamukubita nkiriya hirya agarura umugore amusubiza mu nzu utekereza ngo yabigenze gutyo urugo ndirubaho akaramata kuko hari ububonye isomo ry'uko uwo yaragiye kwitesha ari umunyamumaro tese yavuze ukuntu umugabo yamwitagaho yarabivuze cyane mpita ntekereza nsanguri ya mugore yarahombye nta wamenya hari byamunaniye kwihanganira kuri busagara ariko rusagara nawe ari byamunaniye kwihanganira kuri ya mugore biremewe ntabwo twatera abantu amabuye ntabwo kwihangana kwacu kungana kanda ko wanga gukorera umugabo wawe niko kazatuma abandi bamutwara yego reka nsoze iki kiganiro mpanura akantu gato wanga gukorera umugabo wawe wagasuzuguye ugaciye amazi muri za mvugo z'iki gihe niko kazatuma bamujyana akantu gato wanga gukorera umugore wawe gatoya gusa gato small thing niko kazatuma umutima we abandi bawutwara